Joriji Baneti igice cya mbere. Kera hariho umwana w'ikizeze akitwa Joriji Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira inshinge ku isoko. Umwana aragenda, amaze kuzigura agaruka azipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe n'umushibuka iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamirira ati: "Yoo, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe." Agira za nshinge azishinga muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni, aragaruka gushaka inshinge muri bya byatsi, atazibuze ga. Arashaka, arashaka, aho mugabo abona rumwe, izindi arazibura. Bigeze aho nk'aho yagatashye, aribwira ati: "Mama ndamuzi, arantonganya ndetse aranankubita. Reka nshire ubute nzishake, sinamukira. Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge." Ashinga ku byatsi, abiha inkongi ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Erega ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze guheba ataha yifashe mapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze ararakara, niko kumubwira ati: "Wacyo ntazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi? Wabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati. Hu, dore ndajya gutyarisha iyi suka cyangwa nayo uyite." Joriji isuka arayibatura, agenda yishimye kuko nyina atamukubise. Aho muzi uko yabigenje bamaze kumutyariza? Umusa w'isuka yawushinze mu kuboko kw'ishati, irashishimuka. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse, atera hejuru ati: "Wanjiji we, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe? Wabaye watwaraga iyo suka ku rutugu. Cyo nujya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure." Joriji agenda ubwo, abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kuyiterera ku rutugu. Ya ngurube igira ugutwi kwa Baneti, irakuha. Noneho nyina amubonye induru ayivaho ati: "Yo bobobobobo, wagipfuwe, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki? Wabaye waza guyikurura inyuma yawe, ntacyo uzimarira. Noneho ndahebye. Cyo nujya kwa Veronika gutira inkono yo guteka inyama." Joriji yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamo. Amaze gushyikira inkono, ashumika umugozi mu mukondo, agenda ayikurura inyuma ye, hogi hogi hogi. Igikono nacyo kiramuhima, kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo, nyina amukubise amaso ati: "Shyuu, Joriji we, nibakurekuriye inka mu zindi, nanjye ngura inka. Ashwi nayo ntuyigejejeho. Nkuyeyo amaso, sinzasobera kukwakura, ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe." Nyamara ariko nta mubyeyi ucika ku mwana we. Baca umugani ngo ubyaye ishyano araryonsa. Bwagiye kwira, nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, ni wowe mfite wenyine, ni wowe nkunda, ntukababazwe n'uko ngutuka. Mba ngira ngo uce akenge nk'abandi bana. None dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha. Usigare ucaniriye, ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama ntaraza, wongeremo utuzi dukeya, uramenye ntushyiremo menshi ataza kubishya umufu." Nyina amaze kugenda, Joriji asigara ku nkono ahutagira umuriro, acucagira amazi make make muri ya nkono. Bigeze aho agira inyota, nuko ajya kunywa divayi. Idebe rya divayi ryari riteretse ku gisanduku hamwe n'andi, rifungurirwa mu ndiba iruhande rumwe. Amaze gufungura ngo anywe, yumva umuranga uratunguye. Ahaguruka bwangu, yibagirwa gusiga afunze rya debe, ajya gucurira amazi mabisi muri za nyama. Agarutse kunywa divayi, asanga yose yashiriye hasi. Atera hejuru ati: "Ye baba we, noneho mama aranyica." Aratekereza ati: "Ibyiza ni ukubihisha." Nuko akurengera ku mufuka w'ifu, ayinyanyagiza mu kiziba cya divayi. Inkoko yarariraga imwikanze, irakokoza. Baneti yumvise ayibwirana umujinya ati: "Ceceka wa ndondogozi we, uramenya utaza kubibwira mama." Abaye akibivuga, ayitera bigeza umujugujugu w'umuhoro, ayigesa akajosi, iracuranguka. Abonye ayishe arataka ati: "Ye baba we, noneho amagi azararirwa nande? Reka njye kuyararira mu kigwi cyayo." Nuko Baneti ajya kubunda hejuru y'amagi. Nyina aza gushyira araza. "Joriji, Joriji, uri hehe?" "Ndi hano, mbundikiye amagi kuko nishe ya nkoko." "Wishe ya nkoko? Wayihoye iki?" "Yashakaga kundega kuko nangije ifu." "Wangije ifu ute?" "Nayisutse mu kiziba cya divayi nari maze kumena." "Wamennye divayi yose yari iri mu idebe? Mbega igihu cya nyantango! Mana y'ijuru, noneho tugiye kuzamera dute? Dusigaye iheruheru, dusigaranye amaso yo kurira gusa, dupfuye rubi, rumwe rw'imbwa zitungwa no kugondoza rubanda no kuyoboza amacuti." Nuko nyamugore asohoka arira ahetse amaboko, Joriji Baneti amwoma inyuma. Bwari bumaze guhumana, umuntu yajya kurora undi akabanza gushishoza.